Ageze mu ikosi haruguru hari ikamyo yari ije iturutse, hamaze kugwa imodoka byibuze nkeya zirenga nka 70. Ubu ni ubuhamya bw'amwe mu babonye n'amaso yabo yaho yaguye muri Nyabarongo bareba. Bavuga ko iyi modoka yamanutse yihuta ku muvuduko uri hejuru cyane, inyura ku baturage bari mu muhanda, abandi bari mu rwuri kuko ari hafi y'ahegereye amafamu. Ngo iyi modoka ikimara kubanyuraho barebye mu idirishya babona shoferi ari kurwana no kuyisohokamo, bahita bamenya ko byanga byakunda igiye gukora impanuka, ahubwo shoferi ari gutabara amagara y'itarahirima. Bahise basakuza cyane batabaza, banerekeza aho imodoka yari irimo irajya. Gusa kubera ko yirukankaga cyane igana ahari ikiraro gihuza Muhanga, Ngororero, Karongi, ari nacyo kinyura hejuru ya Nyabarongo, basanga imaze guturitsa insinga, amaferabeto ndetse n'ibisima byubakishije kino kiraro, yo yamaze kugwa muri Nyabarongo. Bamwe bavuga yuko ngo kino kiraro cyubatse ahantu harehare cyane, ari nabyo byaviriyemo imodoka kugwamo ikarohama. Hari umugabo bavuze ko nibura ngo muri rino korosi hamaze kugwamo nibura amakamyo agera kuri 70. Hari kandi abavuze yuko ngo bitewe n'imodoka nyinshi zigwamo, hano hantu haba umuzimu, kubera ko ngo inyinshi zagira abashoferi maze bagahita babura contrôle, bagashodoka bagweyemo kare. Aho ni ku ruhande rumwe. Ku rundi ruhande rw'abanyomozi by'iri gini bahakekera, bo bavuga yuko atari byo, ahubwo ko zino mpanuka zituruka ku kuba hari ikorosi ryihese cyane kandi rikaba rikushomoka ryegereye ikiraro kiri hejuru ya Nyabarongo. Kugeza ubu ngubu imodoka iracyari muri aya mazi, yewe nta n'icyo batakoze ngo bayishakishe, ariko kugeza amagingo aya ngaya babuze irengero ryayo ndetse n'uwari uyitwaye. Na n'ubu ngubu baracyohereza ibizirikisho ndetse n'ibyuma byabugenewe, ariko bayibuze. Obitime News twagiye gusura iyi kampani y'Abashinwa iri gukorera umuhanda, kuko ari nayo yakoreshaga nyakwigendera. Gusa twageze dusanga abakozi n'imodoka zabo ziparitse, bigaragara ko uyu munsi batakoze. Twavuye nta makuru y'ibyo bavuga kuri iyi mpanuka. Nyuma y'impanuka kandi hari andi makuru twakiriye atubwira yuko ari indi hoho nayo yarohamye muri Nyabugogo. Gusa iby'iyi mpanuka byo ntabwo turamenya aho byabereye. Amakuru twafashe no kungu batangiye kuyijanduramo, gusa ntabwo turamenya nimba hari uwo yatse ubuzima. Ngahe nguko rero, Imana dufasha ahubwo n'aba ngaba barimo guhiga iyi modoka yaguye muri kino kiraro bava amahoro, kuko hano hantu iyi modoka yaguye ari harehare cyane. Nyamara muri biriya haranditse ngo gusenga nibwo buzima kandi gusenga ni imibereho. Twongere amasengesho rero. Nkubwira ngo ndacyari Obi, nayo ngiyi ni Obi Time News mu karere ka Ngororero ndetse na Muhanga. Obi Time News.